ibihe byiza cyane rero mwese mukunda kandi muntu ibiganiro byacu reka ntangire mbifuriza ibihe byiza cyane amahoro y'imana kumeza abane namwe mwese rero mukunda kandi muntu bino biganiro byacu umunsi ku wundi ntahabwa ari ibintu biba byoroshye cyane kuko hari abantu ni ukuri badahwema kugera natwe mu biganiro bitandukanye tugenda dukora ndetse no gufatanya natwe mu bikorwa bitandukanye imana ibahe umugisha niba udukurikizo udasanzwe dukurikira wibuke ukanda sabusikurayibe kandi niba na none uyu munsi wa none wumva hari icyo mu by'ukuri wungukiye muri kino kiganiro ni ukuri kandi ntawe ntiwibagirwa kugisangiza abandi kugira ngo ibyo ari byo byose kubyihererana wenyine ndi kumwe na patike ngirengwa ni umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu yesukirisitu akaba kandi umuhanuzi w'imana umunyamasengesho muri ibyo byose akora hari umugabo utangaje cyane kuko twamenyanye hari umugabo witwa abamotari utwara abagenzi kuri moto akorera amafaranga areka ubwo umurimo w'imana imana aza guhaguruka aravuga ati reka kubera ko mbona ko gufatanya aka kazi n'irivuga bitanyorohera cyane reka nihangane ihangane ntibabaze kimwe kugira ngo umurimo w'imana ugende neza kuri abantu benshi cyane bamubwira abasenga abo basengana mu by'amasengesho tumira ahantu hatandukanye rero ugasanga biri kugenda bituma ako kazi yakoraga bigenda hari ukuntu bidahura neza sasa patrick rero ni umugabo utangaje hari umugati uzajya kuganira nawe arambwira ati ngende akoraga akazi ka leta akoraga umuntu ari umuyobozi umwe mu bayobozi b'umurenge yari ashinzwe nyine ngo ni pikira hariya ni abantu bashinzwe ibintu by'ubutaka barani manejya kazi keza rwose aravuga ati kubera ko ijwi ry'imana ntihagurutse nza kwita mu muhamagaro muri uyu w'imana patrick rero nawe biragoye cyane hano hari abantu tuzi abamotari ukagira ni abantu bari aho ngaho hari igihe ubona abantu ba banyerondo ukagira ni abantu bari aho gusa hari igihe ubona abantu kandi tuzi ko muri abantu bose imana iba ifitemo abana bayo patrick rero twongere twagarukanye mu bice twari turi kumwe hanora wa ntuzi bwari bukomeye cyane yacanaga itara

yego cyane patrick irindura amakuru y'iminsi bimeze bitenda kugira ngo n'abantu batakuzu bibwire ko ndashaka ko dusengera ikiganza tukaba tukinjiramo neza nta gutinda mu makona nta gutinda kuko hari byinshi cyane tugomba gukoraho uyu munsi cyane rwose amakuru y'iminsi ndaho ndashima imana ivuga ko tumwa n'ubundi rirakomeje mu buzima busanzwe nk'uko wari wivuze ngo ntatwahuye ndi ku kazi ko gutwara moto n'ubundi niko nakoraga naje kujya ukavamo igihe gitoya njya gutwara imodoka nawe nayitwaye igihe kitari gito ariko kitari na kirekire hariyo igira na be urayigira na be ndayigira ariko ibyo byose nkabikora n'ubundi mbifatanya mbifatanya niyo njye mu buzima busanzwe nkunda korora cyane uri umworozi ndi umworozi ubu ni naho aho hantu mba amerereye iyo rimwe na rimwe nagiyemo ivuga butumwa nibyo mba nibereyemo gufite ifamu se nawe nawe umutunzi rero ngo ngomba kuba uriyo mpamu ufite ariko ibyo ufite nabyo ubwabyo biramagije hari amatungo ni magufi ariko nayo mbega urumva ikintu birakijeho amaboko imana igihe umugisha kororera i kigali se urabishoboye inda abishoboye buriya i kigali ntabwo i kigali ari mu mujyinge nibereye ahantu hameze nko mu nkengero utapfa rwose no kugera ariko ibyo mororeye ni makorera bindi kuko ni naho hantu niyo abantu baje gusenga kenshi na kenshi niho mbakirira mbega tugasengana ni hafi no mu rugo aho iwanjye aho mbana yego patrick rero twubahe imana aka kanya duse nke kugira ngo utangire ikiganiro uko ndabizi nta gutina mu makontu uyu munsi birakomeye cyane nk'amimana imana wabanye natwe waraturinze uraturengera waturinze gukorwa n'isoni waturinze kumwara waturinze igisuzuguriro

imana yagora kungoma turasenze kandi witeka turakwiringiye kuk imana ishobora byose niwo uri budushoboze ni izina rya yesu kriso nazaret imana nzima amen imana amen. igumugisha cyane nawedukurikiye imana igumugisha kandi nizere ko akakanya iyo mitwaro yose wikoreye <coughs> akakanya nuyitura kuri kristo ukaza kumva kino kiganiro hari ubundi bwenge uraza kunguka kandi kubwi uyu muvandimwe patrick wemeye kwitanga akavuga ati nubwo hari ibyishimo byo gukora ariko werekana yitabe ubutumire bwawe nze nzembwira abantu iby'uyu murimo wa data Mm. dukora rero patri uyu munsi gng haciyemo iminsi itarimike ariko sinayinshi cyane hari bitandukanyeoagane na pasto murngi turi kumwe hari nabyo byagize commentaire nyinshi cyane kubeak twavugagamo ibintu bikomeye cyane by'imbaraga banje mimaoanendahuabana banjye bambere ariko bagiriye muri segonderi byemwakane basubiye inyuma biteye ubwoba kandi mu by'ukuri ataravuga ngo barangaye cyangwa se ni iki abantu bagenda bunguka ubundi bwenge urabona ko n'ibiganwa byafashije abantu ku ruhande rwawe ni cye kidasanzwe cyangwa se wabonye muri bino biganiro haba abantu baguhamagaye wowe twaheraho kikaba ari nka cyo wowe wenda wabwira abantu badukurikiye ku bijyanye n'imbaraga z'amasengesho ku bijyanye n'imikorere y'imyuka mibi ndetse n'ibibyo ahantu mu kirere turwana bitari by'inyama n'amaraso abantu baba bari aho ngaho bakina ariko nyamara ari ibintu bishobora kukwicira ubuzima bakagushyira n'ubugingo n'abagukomokokoko bakazageraho ubwaho bukazagerwaho n'izo ngaruka zose urakoze cyane icya mbere cyo ndatekereza ko ujye ubundi kuri kamera si ubwa mbere maje maze imyaka irenga ibiri cyangwa itatu umu agenda ariko icyumba ngendereye yesu kwamamara si no gushaka umusitari oya ahubwo mba ngendereye kugira ngo ubundi yesu yaraduhamagaye aradutuma rero tuba tuje gutumika icyo yesu yaduhamagariye mu biganiro icya mbere ntungukiyemo ushobora gukora ikiganiro kikarebwa n'abantu ibihumbi icumi mu bihumbi icumi nkahamagarwa n'abantu babiri cyangwa batatu cyangwa se nkahamagarwa n'abantu makumyabiri mu bantu makumyabiri hari igihe abantu bambwira ati dusengere gutya na gutya natwe izi mbaraga zari zara tuzonze natwe izi mbaraga zari zaradufashe tugasengana mu by'ukuri iyo musenganye umuntu akakubwira ati bitewe n'imana mbonye cyangwa bitewe n'ikintu mbonye ndifuza ko nakizwa ndifuza ko wafasha ukambwira uko inzira y'agakiza hari umuntu uburyo ubanza gusengera mbere y'uko umwatuza agakiza kuko hari ahantu aba ari burya ntabwo wafata umusazi mu muhanda pasi ugende umubwire ngo zamura ukuboko mwatoza agakize kirazira hari umuntu ubanza gufasha nyine kugira ngo ugire ahantu umugeza kugira ngo umwateze agakize rero nange harabona nagiye dufatikanya nk'ababwiriza bakumva ibyo mbabwiye kuko ntabwo ari urugamba ntabwo ari intambara uba uri kurwana ni intambara y'u rwanda mu buryo bw'umwuka ntabwo ari wowe uba wifasha byose tushobozwa na kirisito niko ijambo rivuga rero abo bantu iyo iyo umuntu umwe yihannye ugasengera abarwayi batanu bagakira mu ijoro baravuga bati ku isi haracyari umukozi cyangwa se haracyari umwana wacu umwe mu bacu haracyari umwe mu bihumbi bibiri haracyari ibihumbi birindwi bitarapfu kamira bayari kabiri nanjye icyo nungutse mu buzima busanzwe ku giti cyange bwa bungabunga bungutse kubera wenda bahuye nanjye nanjye icyo nungutse nungutse inshuti nungutse bashiki banjye nungutse barumuna banjye ni mbega buri kimwe cyose urumva ku ruhande rumwe barungutse ariko nanjye ku rundi ruhande narungutse kandi turakomeje gufatikanya mu rugendo dukomeje gusenga n'ubundi nk'uko bisanzwe yego hari ukuntu ibintu nk'ibyo byiza kandi nyamara nyama bino bikanatubikora kubw'impamvu nayimani impamvu imana ibanaduhaye uyu mwanya kubera kugira ngo hagire abantu umwe cyangwa babiri baba badukurikiye bashobora guhinduka si ngombwa ngo muri ibyo bihumbi n'ibihumbi byayirebye ngo bose bahinduke kuko no muri ibyo ngibyo birakorwa ntuburamo komantere z'abo bisi n'abandi n'izindi nyuma zasatanye zivuga ngo aha ibyo ngibyo ni imitwe ngo ibyo ngibyo ni imitwe ngo ibyo ngibyo ni imitwe abantu Patrick muri iyi minsi biragoye cyane kubera ko navuga ngo abantu benshi cyane bakomerekeye muri uyu murimo bituma batakigirira icyizere icyo umuntu uwo ari we wese wabona uvugaho gusengera umuntu agakira kubohoka gukira indwara zidakira kuba wabona mbese imihindure n'imihindukire y'iby'umwuka wera So nagira ngo tubwire ubundi uyu munsi none ni iminsi iruhije umugenzi ndavuga haba abatuyobora ndetse natwe tuyoborwa muri uyu murimo kubera ibisitaza ndetse n'ibigorana cyane biri muri uyu murimo cyane tugenda duhura satani ku biteratera n'ibindi byose agenda agaba kugira ngo atunanize ibi bihe byenda mbere ko tuza kwinjira no mu bindi ntabwo ugira ikibazo n'abantu badukurikiye cyane cyane abantu bakomerekejwe n'abantu bahuriye kuri zino yutubi cyane cyane bigatuma uyu munsi batagishaka kumva n'ibyo umurimo w'imana bijyanye n'ibyo bagiye bahuriramo nabyo ndabanza kuvuga akantu gato iyi yutubi abantu benshi dukeneye kuba abasitari kandi umusitari n'umwe ni kirisiti ntabwo abantu dukeneye ko Yesu ari we wamamarira muri twebwe cyangwa se ukorana imirimo n'ibitangaza kuri twe nge rero iyo nje kuri utubi nge burangirageza gusoma komantere abantu bose nk'ibyo bagenda bandika ngendagenda nkabisoma ngo abireba yaba hari igihe ukubitana n'umuntu nyine wa wikubitaniye n'ihungabana cyangwa se wikubitaniye n'abantu bamugiriye ibya furambere kambivuge gutyo uwo muntu agakomereka agututse cyangwa se akakubwira nabi se cyangwa se akakubwira ati ntabwo wowe ari wowe muhanuze cyangwa se ntabwo ari wowe muvuga butumwa ukomeye cyangwa se ugize ute uwo nguwo uramwihorera wirinda kuba wamukomeretsa ahubwo ukabihitaho ukagenda ubifata nkaho utabibonye nge rero muri ngewe ngenderera wa muntu umuhamagara cyangwa se wa muntu ushaka ko hari icyo dufatikanya muri uru rugendo hari igihe mufasha nkageraho mugezi nange kandi hari igihe nkubitana n'uri hejuru yanjye akagira aho afasha akagira aho ageza mbega muri uru rugendo ijambo rimwe navuga dukururane dufatanye twunganirane imbaraga mbega gusa ikintu keze hano hanze gusa iyo utubiye we mureba muruzi iragabura pe abantu benshi zabagaburirwe ariko umuntu uzaza avugaho ibinyoma ya warya miliyoni ukayishyira mu nda izaba n'ubundi iraza ikagukanda ikayikurutse igihe rero usiye ushaka kuzabonwa ndi kuri kamera irimo inkanda irimo indutse ibyo nariye bitari ngombwa njya akagabuye akatagabuye si ingarya kandi ifashe ufashe ubusabye ubufasha siyifashe utasabye ubufasha rwose ni uko njye ntibereyeho na hano rwose maza nza gutya aruko nk'ariko imana yanumye ari uko hari abantu basobanuje ibibazo nje kubasobanura cyangwa se nkaza nje kumera nk'aho mbasubisha imana igumisha cyane iyi minsi itambutse cyangwa bino bihe turimo hari ikintu yenda kidasanzwe imana yaba yaraguhaye ari byo guha bikaba ngombwa ko ibibwira ba nyir'ubwite hari ibyo guha bikaba ngombwa ko ibibwira abantu bamwe runaka hakaba hari n'ibyo kubwira akavuga ati ibingibi byo isi yose igomba kubimenya muri iyi minsi n'ikidasanzwe imana ikuganirije yenda kugira ngo yenda tuza no kugiheraho na cyo tuganirira abantu badukurikiye kugira ngo nabyo twumve uko bimeze ibyo ari byo byose hari igihe Imana ari kubwira ikintu muri iyi minsi iba itambutse byanga byemera umuntu uhora mu bihe bitandukanye byo gusenga ntabwo mwana yabura icyo kubwira cyo kubwira itorero ryayo ijambo ni rimwe aka kanya ifite ijambo ariko unahaye umutwe w'ijambo uvuga ngo umuntu wese ko imana yamuhamagaye cyangwa se ko imana yaba yaramwisinga umwana wanjye mbega uwahamagawe ni imana uwo ari we wese igihugu urimo aho uherereye aho aherereye ntahumure nazakorwa n'isoni ntabwo bizamubuza guca mu ntambara ntabwo bizamubuza kurwara n’ubwo bizamubuza kurwaza ariko ntahumure nimba azi ko yarahamagawe n'imana ntahumure nazakorwa n'isoni ntahumure nazakorwa n’isoni isoni satana ashobora kuza agatera abana bawe nibyo akabageraho ububasha akagira gute ariko ntabwo yabica si ibyo ntabwo yabica kubicamo mvuga ntago ari ukubakuramo uyu mwuka mvuga oya gupfa burya ko umuntu bibiriye icyo yari ishatse kuvuga mu buryo bumwe ni ugupfa mu buryo bw'umubiri ariko hari n'igihe upfa mu buryo bw'umwuka rero ikiba giteye agahinda ni uko wapfuka buri juru kandi wararikoreye cyangwa se wari uzi ko uzaritaye rero umuntu uwo ari we wese uzi ko wahamagawe n'imana akavugana n'imana akavuga akavugana n'imana Imana ikamuvuga ati mwana wanjye akumvira iryo iryojwe naho umuriro ntago azakorwa n'isoni n'ubwo urugendo ruruhije n'ubwo urugendo ku muhanda buri wese uri kumucaho akaba ukubwira ngo ni umuhanuzi buri wese uri kumuca akakubwira ngo imana iramutumye buri wese uri guca akakubwira ngo mu minsi ishize hari umuntu waciyeho reka ngavuga aka kantu pasi n'andi kujya ahantu n'andi kujya mu ivugabutumwa acaho nyine bitewe n'ukuntu yariya nyiruzi yibitewe n'ukuntu yarambonye mbo warambwira ngo imana indinze ngo ikurenze gusenya urugo ngo imana ikurinze ngo kuba inzu yawe yasenywa ndamubwira ngo amina ariko kuko twari mu bantu benshi ndamufata umukira ku ruhande ndamubwira ni bitewe kuki umbwiye biriya bintu ati iyo ajwi mbwira ukuntu buriya buhanuze bwururutse mbwira ukuntu buje harambwira ati nakurebaga rwose nka kwitegereza nkabonura umupapa ugiye gusenyererwa ni ibyo bintu ni ibintu ni ijwi ry'imana wumvise cyangwa se ni ibintu wowe n'imajinasiyo ni ibintu wumvise uratekereza urabisohora ati ntabwo ndi umuhanuzi nange ndumuhanoze ndabuganire reka nkubwiregende umusore ese ndu umugabo kabiri ntanzi ufite bazasenya ntaninzu ufite ahantu aho undi nubwo bahasenya ntiraho wenda niba wabuhombye ariko ntanzu ufite arangije ashyira ku ruhande arambwira ati ariko tuzi ko nakurebaga nkagira ngo uri umupapa ntakurebaga ntuzi ndabubwira ati nose amaso yakongereraga bireba ibintu ntayo arambwira ati nyine timbabarira tari kusabire n'imana imbabazi rero pasi kuba n'uyu muhanda uriho abantu bari kudutubura nyine bakavuga ibinyoma nabyo ibyo bintu tubyihanganire ahubwo dukwite kuri kuri icyo kintu mvuze ngo nimba warahamaga ukavugana n'imana utitaye ngo hari abagusenge utitaye ngo hari abaguhanuriye humura suzakorwa ni isoni akunga kuba ariko ugendana ubu umukobwa niba waravuganye n'imana humura suzakorwa ni isoni nimba uri umusore humura nuzakorwa ni isoni nimba uri umumama humura nuzakorwa ni isoni niba uri umusaza cyangwa ukaba umukecuru humura nuzakorwa ni iki ni isoni ikirutaho tubikiwe ubugingo aho ahataba urupfu ahataba ibitutsi ahataba abahanuzi ahataba abaririmbyi ahataba iki cyikora ngo ikizabayo ni kimwe ngo hazaba yo kuramya no no guhimbaza imana gusa ubundi witaye ku byiyi si pasi hejuru y'ubundi n'ayandi bundi birangamuntu yanyu iyi myaka nygize ut hmm. ndeba agafoto mm -hmm. kaniebudi ndimwanaaiyimakaytndanie kubana atatu hmm. ndeba iyo myaka nikuba na gatatu sanga nzaba meze sanga no kugira marukeinandiamaiuaatyndikesyntuae ezaitanauze izanyishyuze cyangwa se nzabe ndigukandwa ahantu iyepfo nanazi ndavugani kristo uzandinde uzandengere andi numva abantu bavuga ngo uzaturinde bavuga ngo ngo ku iyi mihanda ngo hari ibintu bibera ku iyi mihanda jya mbwira imana nkahibwira ngo wa yerawe pasi y'imana izandinde gusebera ku uyu muhanda kandi imana yo mu gihugu cyo ijuru nawe izakurinde gusebera ku uyu muhanda uyu muhanda ni mubi haranyerera uyu muhanda ni mubi haranyerera uyu muhanda ni mubi ni mubi cyane rero nazanye iryo jambo reka twifashishe bayibo kuko bayibo iri ni ijambo ritavangiye ni ijambo ritavangiye kandi utega amatwi iri jambo njyambwire abantu nkababwira ngo ngira gurupe ni gurupe y'abantu bagiye bari mu bihugu bigiye bitandukanye mu rwanda cyangwa harimo nka babiri abandi bagiye bari hanze bari hanze mu bihugu bitandukanye iyo gurupe njyambabwira ati yemwe yemwe aho kugira ngo mutabarwe mutarakira kirisito nimwakire kirisito ahubwo mumubwire icyo mushaka ko kabatabaraho namwe mumubwire mumuvugishe rwose kirisito ararenga ategeye amatwi buri wese ateze amatwi buri muntu wese ukeneye kumwumva kirisito ntabwo unapasina aka kanya narakiriye kirisito nk'umwami nk'umukiza mu buzima bwanyi cyangwa mu bugingo bwanjye ntabwo ushobora gusengera indwara ngo ikire ntabwo ushobora gusengera umuntu uvuga ngo ngenge ntabwo ubuhamya nkabwira abantu buryo nari ndwaya igiciro nkabwira abantu buryo nari ifite kanseri ngenge mbwira abantu buryo naciye ahantu hakomeye nigeze nk'ubu buhamya mbabwira ukuntu naciye mu magereza atandukanye aho hantu hose nagize amahirwe maca nde narakiriye kirisiti yego iyo naryamaga kirisiti akaza akambwira ati Patrick humura ntabandi kumwe n'abantu bakurana n'imbaraga zo mu mwijima kirisita akaza akambwira ngo humura rero mu bintu mu ngamba zose murimo nshuti bavandimwe hari ijambo rirya riza kirisita ageze akavuga ngo humura humura paul yigeze abivuga neza ngo abantu bamubonye gutya bamushungereye baravuga ngo uyu ni wese we ngo none ngo aracyariho saha kiriho paul abasaba ijambo rivuga ngo ngo ya ngo mwibeshye sinjye uriho ahubwo kirisita uri muri g uwo ni we uriho aleluya alamle singe uriho rero n'umuntu uruzi patrick hano n'umuntu uruzi ndi kuvuga oya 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 ntabwo ari ngewe uriho ahubwo kirisito uri muri gye kirisito kirisito uri muri gye niwe uriho ni we uri kumva niwe uri kumva ibi bintu byose ndi kuvuga reka dusome iyi zaburi iyi zaburi wari kuwufasha ariko rwose urafasha ntana hantu na hamwe kirisito ahejwe rero bashuti bakundwa bene data mbere yuko dukomeza mwumve ko yesu muri rimyerere rimwe ngari hejuru y'amafarashi uwo mwana arutifura zose zo mu isi ari hejuru y'amafarashi ari hejuru y'abatwara ari hejuru y'abahanuzi ibi byose twigira dore ari hejuru asumba byose hejuru hmm. he y'abapapa y'abaperezida y'abaministe general aba ya ari hejuru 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 ari hejuru cyane ngo dusome buri ya mirongo buri ya 86 umurongo turasoma imirongo itatu yaho ya mbere gusenga kwa widi, alleluia, alleluia. witeka ntegero gutwi unsubirize kuko ndi umunyamabaro umunyamubabaro n'umukene n'umukene reka tuba tugumyeho gusenga wadawidi yego uyu munsi reka tunige gusenga basi tujya tubwira abantu ibyiza tubabwire ibibi ariko tunabigishe gusenga tunigisha abantu gusenga aka kanya hari abantu bajya bambaza ati patirike ese wowe wasenze utenga ukiri indwara ese wowe wasenze utenga imana ikugereho reka reka ushobora kukubwira ngo ni uko nasenze menshi ariko ntabwo ari uko nasenze menshi ushobora kukubwira ngo ni uko nahamagaye abanyamasengesho bahambaye nari inziranye nabo ahubwo ni uko nakurikije ibyo kirisito yasabaga noneho nk'ubikurikije igihe cyo gutabarwa kigira gute kiragera nawe nukurikize ibyo kirisito agusaba uhumure igihe cyo gutabarwa nawe kiragera isaha y'ubutabazi uhumure nawe wayambikwa aka kanya wayanayambikwa n'izi saa gusenga kwa dawidi nawe ndagira ngo aka kanya ubyite gusenga kwawe aleluya aleluya aka kanya gusenga kwawe isengesho uri buzamure isengeshe uri buvuge ukurikiye iki kiganiro ukurikiye mbega ikintu cyose uri bukuremo hano aha handitse dawidi nimba witwa siteri uhashyire siteri niba witwa patrick uhashyire patrick nimba witwa pasi uhashyire pasi nimba witwa nawome uhashyire nawome nimba witwa latifa uhashyire latifa niba witwa murungi uhashyire murungi niba witwa kayinerugabo uhashyire kayinerugabo nimba witwa cyakwera uhashyire cyakwera nimba witwa izina iryo ari ryo ryose mvuze amazina yo mu ndimi cyangwa se ahantu henshi hagiye hatandukanye nawe izina ryawe urihashyire gusenga kwa buri munsi kumvikane amen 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 yari asomye aravuga ngo uwiteka tegera ugutwi uwiteka tegera ugutwi usubize kuko ndi umunyamubabaro kuko ndi umunyamubabaro hareruya iri jambo rirakomeye cyane nange icyo gihe ndwaye najyaga mbwira imana nkayibwira ngo ariko mana dore ndarwaye ndwaye igicuri dore mvuka ahantu mvuka ntabwo bambwira ngo njye bagiye kumvuza mu buhinde nubwo mu rwanda bamvuza ariko hari ahantu batagera naho uyu munsi rero icyo uba zirimo ikibazo urimo ubwira uwiteka we kuwiteka we negera ugutwi kandi umuntu ukurikiye iki kiganiro imanira gutegera ugutwi kandi imana iraza kugusubiza dusomere umurongo waho wa kabiri rindira umutima wanjye kuko ndi umukunzi wawe rindira umutima wanjye kuko ndi umukunzi wawe mana yanjye kiza umugaragu wawe ukwiringira mana yanjye kiza umugaragu wawe ukwiringira areruya areruya imana nayo igira abakunzi imana nayo igira umukunzi byangombwa kubwira abantu ngo njye patrick ndi ndikinege imbere y'iki imana y'imana areruya areruya hareruya hareruya rindira umutima wanjye kuko ndi umukunzi wawe iri jambo ubundi uje mu kinyarwanda ni nk'ikinege kuko ndi umukunzi wawe hareruya hareruya mana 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 hareru rindira umutima wanjye kuko ndi umukunzi wawe imana igi imenya umukunzi wayo imana ijya yumva umukunzi wayo imana igitega amatwi umuntu ikunda kandi iyo uri umukunzi wayo imana iragusubiza ntabwo ishobora kukwica amatwi cyangwa se ngo ifunge amatwi nawe wegereranya ufite umukunzi reka tuze mu basore bazo ufite umukobwa ukunda utamutende kutagira ute boki kabiri mutavuganye ibaza ukuntu waba umeze uba wumva agahinda ari kenshi rero ni imana ngo rindira umutima wanjye uwiteka we ha reruruya reruruya ijambo rikomeye cyane ngo kuko ndi umukunzi wawe nawe rero aka kanya wowe uduteze amatwi wowe udukurikiye reka imana yo mu gihugu cyo hejuru ikwite umukunzi wayo reka nawe ujye uvugira abantu babwire ngo ufite umukunzi we kirisito hareruye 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 uwo mukunzi uwo mukunzi uwo mukunzi ufite umukunzi ufite umukunzi reka nawe ujye ubabwira ko ufite umukunzi mu izina rya isukirisito reka dusome umurongo waho wa gatatu mwami mbabarira kuko ari wowe nakira umunsi ukira mwami mbabarira kuko ari wowe nakira umunsi ukira

mbere mu matiku hareruya hareruya takira ntakire uwiteka uwiteka arakumva takira ntakire uwiteka imana igutegeye amatwi ngo mwami mbabarira kuko ari wowe nakira umunsi ukira hareruya ibuka rya zina wavuze watuye hara hari hari dawidi patirike n'igihe wo ugutakira mwama umunsi ukira ni esiteri esiteri niwe uri gutaka umunsi ukira imana yumve gutaka kwawe hareruya hareruya imana yumve gutaka kwawe imana yumve gutaka kwawe iyi za buri rero muze gukomeza mugende muyisoma mureke dutaruke tujya cumi na gatanu wa cumi na gatanu ego Guna, Guna, Guna. soma mu izina rya yesu ariko wowe si mm. mwami uri imana y'iki y'imbabazi n'iki itinda kurakara ifite kugira neza kwishi n'umurava mwishi aleluya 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 ifite kugira neza kwishi n'umurava mwinshi aleluya alelouya reka dukuremo amagambo abiri ngo ni imana itinda kurakara ni imana ifite ngo ni imana ifite kugira neza kwishi kugira neza kwishi ndetse n'umurava mwinshi aleluya aleluya ndahwereye noneho ndahwereye noneho ndumva afashishwe aleluya alelouya ibi bintu byari byiza uyu murima wari mwiza iyo utaza guterwa n'inzige uyu murima wari mwiza iyo utaza kuzamo abantu biba iby'abandi uyu murima wari mwiza iyo utaza kuzamo abatubuzi na besikoro uyu murima wari mwiza twajyaga turya tugasangira uyu murima wari mwiza wajya gutya ukibuka mwene so uyu murima wari mwiza wajya gusenga ugasengera n'abari buriya ugasengera n'abari kure uyu murima wari mwiza wajya gusenga ukibuka bari mu bitaro uyu murima wari mwiza kera twajyaga dusenga tukagira umurava kera twajyaga dusenga ndetse n'ubu hari abasenga bakagira umurava ariko disi giteye agahinda kubatandukanya n'ibiri kwishushanya n'ibiri kuvuga ngo iravuze zitavuze nicyo kiri kugorana ariko uyu murima wari mwiza reka imana yongera tubyukirize umurava reka imana yongere tubyukirize urukundo reka imana yongera tubyukirize ku bana uko imana nayo igira umutima utinda kurakara uko imana nayo itihutira guhana ahubwo yihutira ibanza kuducyaha ikanadukebura oh mana wenda gushimye ndagushimye nyiri ngabo ndagushimye ndi imbere ya kamera ndagushimye ndi imbere y'isi ndagushimye ndi imbe mana ndagushimye kujya ugira umurava buri muntu wese aho izina hari hari dawudi yahakuye akahashyira izina rye reka uyu muntu umutabare kandi ushyiremo umurava data ntabwo nkutota ntabwo nkutegeka ahubwo niko ijambo rivuze kandi ijambo ryawe nyiri ngabo ho mwami nyamwami ndagushimye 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 nyir'ibihe ndagushimye reka dusoma umurongo waho wa cumi na gatandatu unyebuke umbabarire yo unyebuke umbabarire uhe umugaragu wawe imbaraga zawe uhe umugaragu wawe imbaraga zawe ukize umwana w'umuja wawe ukize umwana w'umujawa wa ureka uri mu murongo twongere tuwusubiremo mbaba rawongere reka reka tuwusubiremo reka tuwusubiremo reka tuwusubiremo reka tuwusubiremo reka tuwusubiremo wongere wusubiremo ijambo ukurindi unyabukumbabarire reka nkubwire inshuti yanjye wowe udukurikiye wowe utakunda udafite ibyo ukunda wowe ukunda ijambo unyabukumbabarire niwe uri umunyabyaha Imana iguke bukiri kubabarire unyabukumbabarire niba urwaye iguke buke kure ivuga ati wowe uri mu bitaro wowe uratwite amezi yararangiye wowe ese ntabwo ubyara wowe ese abana bawe barazingamye babahejeje baba babahejeje mu buriri wowe ese babaterereje nyabigyi ese uri umubyeyi pera sirebo ese wari waranakiye urambura ese waranakiyi impaniga uke bukire yo yo unyabuke wumva barire unyabuke wumva barire aleluya aleluya imana ikebuke aho uri we ijambo ngo dawe kebuke urebe ahondi uhe umugaragu wawe imbaraga zawe uhe umugaragu wawe imbaraga zawe imana ni igukiza icyaha imana iguha imbaraga imana ni ikubyutsa ku gitanda urwariyeho iguha imbaraga ntuzagisubireho imana ni igukura mu bushomeri igukure migukuyemo ntuzasubire kuba umushomeri ukundi imana ni igukura muri karande iguha imbaraga zo kuva muri karande ntuzasubire muri karande imana ni igukiza buri kimwe cyose imana mu gihugu cyo mu ijuru ikigukize igukijije reka twihute tujye ku murongo wabo wa cumi na karindwi ari na wo ngendereye cyane unyereke ikimenyetso cy'ibyiza mu burwayi urwaye unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga babirebe bamware kugira ngo abanyanga bakirebe bamware kuko we uwiteka yego unabaye ukambara ukamara umubabaro wakenera ijambo ry'imana umve ijambo mwana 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 ahondi mana aho bariya bari mana aho uriya ari wari uri gukurikira iki kiganiro wakurikiranye iri jambo aho uriya mukobwa ari aho uriya mumama ari aho uriya musora ari aho aryamye mu bitaro aho aryamye muri gereza aho agiye ari ku misozi itandukanye umwereka ikimenyetso cy'ibyiza hari ibintu bimureba hari abamureba kugira ngo abamwanga ikimwanga umwanga akirebe amware kuko wowe witeka unabaye ukambara umubabaroimana igi imara umubabaro imana igi imara agahinda imana igi ikize indwara ibyo ndi kuvuga aka kanya ushobora kubyiyaturiraho ugakira ibyo ndi kuvuga aka kanya ushobora kubyiyaturiraho ukabona ubuzima imana igi imara umubabaro kandi igi imana igi mwaza ibyashatse kukumwaza twahereye ku mutwe w’ijambo uvuga ngo niba ari imana yaguhamagaye uhumure ntabwo uzakorwa n'isoni Nanjye ndumva koko ari imana yamamagaye ndumva afite ihumure ry'uko nazakorwa n'isoni mu buzima bwanjye nge nakiriye ihumure ry'uko nazakorwa n'isoni nawe mu buzima bwawe aho uherereye wiyaturireho ihumure ry'uko utazakorwa n'isoni ikirenze kw'ibyo ubwire imana yibwire ngo wayera we unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo umwanzi urwanya akirebe amware unyereka ikimenyetso cyibyiza kugira ngo satani wa wanwanyaga kirebe amware unyereka ikimenyetso cyibyiza kugira ngo uwabonaga ko nazatera imbere abirebe amware unyereka ikimenyetso cyibyiza kugira ngo karitsiye ntureyemo ibone ko nahindutse kandi ibone ko hari icyo kirisito yakoze mu buzima bwange ahantu uherereye wakira ikimenyetso cy'ibyiza ahantu wicaye wakira ikimenyetso cy'ibyiza hari aho wiyicariye uri bundi iwe urwaye nkunda kuvuga ku barwayi cyane kuko uyu mubiri hari ahantu waturiye uratugeza ariko aho wicaye urwaye urwaje aho wicaye wumva muri we wunaniwe aho wicaye muri we wumva urushye wumve ko imana yakwereka ikimenyetso cy'ibyiza imana yanyeretse ikimenyetso cy'ibyiza amaze kwivuriza mu bitaro birenga bitandatu ndwaye igicuri ndwaye kanseri imana irangije irambwira ati patrick mwana wanjye niyo yabinyibwiriye ntabwo yakoresheje abantu benshi irangije irambwira ati patrick mwana wanjye guhera none na ibinini magana atanu bya buri kwezi ubwo ku munsi na hagati y'ibinini cumi na bitanu ndetse na makumyabiri imana irambwira ngo shyizeho iherezo uyu munsi nawe uri gutakira imana uyu munsi nawe ukiri kubwira imana reka ubwire imana ngo dawe nyiri ibihe shyireho iherezo mbega usengere mu ijambo rivuga ngo hari indyo ndambiwe kandi n'imana ijya irambirwa amina mwakire neza ijambo ry'imana turishimiye imana kandi imana umugisha cyane Patrick rero imana igumugisha ngo ngore ryari ijambo rinakenewe cyane umuntu ushobora kumva iri jambo umuntu uri bwumve neza iki kiganiro biraza kurangira atakirirwa atakambira cyangwa se ajya gutanga ibitambo byo kugira ngo asengerwe ngo ibintu bikunde ko twumvise neza yuko amenye kirisito akamenya akana kamwiririgira nawe ubwe asaba kandi agahabwa cyane rwose kuko turi muri zaburiya dawidi dushobora gufata natwe twavuga ntange iyi ni zaburiya pansi iyi ni zaburiya patike cyangwa iyi ni zaburiya we bwite wowe udukurikiye nawe ukayizereramo kandi imana igakuramo ibintu bikomeye cyane cyane rwose uyisome wongere uyisubiremo yihanurire wihanurire kandi kugira ngo duce iyi nguyi y'aka kajagari tubona ngo bariya baransengeye baransambanya barangwa baransengeye baranjye barangwa byagenze gutya bigenda ngo biriya ngo biriya na biriya ugasanga turi kugenda tugaruka muri aka kajagari kose ugasanga ibintu birushijeho kugenda biba bibi cyane patrick imana umugisha cyane muri ibi bihe byo gusengera abantu muri iyo bidasanzwe patrick ni ikihe gitangaza cyangwa se mu bihe umaze kunyuramo bikomeye cyane imana igenda ikora kuko twizerana no mu bindi bitangaza imana yakoreye abandi mu kuganira nk'uko twabonye urugero rw'umwana w'umukobwa wo mu ruhango imana yakijije nabo ngira ngo abana batanzweho ibitambo bari kunywa amaraso inzara muzana aza atange ubuhamya yarabisabye ni ukuri nta gihe twarafuganye aramugateze ashaka kuzaza kubivuga ngire ngo wenda byibuze hano navuga ati ibyo bintu ni imitwe cyangwa se ni iki baba gato ibyo ari byo byose abemera abemere ngo abemera muzaba batize abemera muzatizi kandi noneho hari ijambo ry'aho ndakurenzaho yewe hari ukuntu tujya dutanga nimero cyangwa se tukabwira abantu ngo muduhamagare tubasengerere ubundi mbere yo kugira ngo uhamagare umuntu wabanje ugasenga ukumve Imana imuvugaho kabiri nimba ubonye umuntu ukabona umureba kuri kamera aho kumutuka cyangwa se umuhamagare kuko kumuhamagara nta kintu kikubyiga cyangwa kigusunika waretsi uwo muntu kamwihorera ahubwo ukahamagara iyo mwana ko nawe yakugirira neza kuko abamuhamagara cyangwa se baguhamagara nawe ubu se sinajana naguhamagaye none se kuki utigize umakanira iyo ubishaka wari kumakanira rero uwo ukeneye kandi burya ukireba umuntu cyangwa se ucyumva umuntu harukuntu imana ikuyobora bajye bayoborwa na mwuka wera baje bayoborwa bayo no mwuka w'Imana tuyobore tuyobore uyu muntu numuntu w'Imana mm. eh ngira ni ikintu kiza na kizagenda gifasha abenshi cyane e. cyane eh ni kintu kimaze iminsi kiba cyangwa se mu bitangaza mu biri mm. Imana iminsi ikora dushobora no gusangiza na makuru itujyana ku makuru y'ijuri by'imizi y'imizi eh. rikora mm. ngo bimwe mu mirimo mu byo wabonye bitangaje dushobora kuvuga ndetse dushobora no gusangiza abantu ubwo buhamya kugira ngo nabo tugendere muri ibyo bihe bitandukanye n'iyo mirimo y'imana ubundi dusenge imana iguha umugisha reka mvuge ku bintu naciyemo kenshi na kenshi abantu bakunda kumwibariza ku bintu by'indwara yego cyangwa se ku bintu by'imyuka mibi cyangwa se yego iyo turi gusengera abantu kenshi na kenshi nyabwirumuntu amubwira ngo kubaza kugira ngo umuntu agusubize utaritere biragorana ariko nk'iyo uje wenda buri gihe itegeko ryose nakira abana ariko uwa kane iyo uri kureba ibintu abandi ba imana igenda ibakorera niho uvuga ngo koko imana yakoze imirimo hari urugero rumwe na naguha hari umuntu twasenganye mu minsi ihise ntanukwezi kurashira bamuroze icyenda gatatu agira n'ibibazo n'ibyago no muri jenoside baramwangiza cyane urutirigongo rwe bararuca uwo muntu nimuzana mbivugiye aha cyangwa se duhura nawe turi kuganira nkamusaba ko yazaza azakwereke n'ibyo bintu n'imbago ziwe imbago uko zari zimeze azabikwereke uwo muntu twarasenganye wibaze guturuka icyenda gatatu pasi hari icyo kintu nabwiye abantu nkababwira ngo ntibakihutishe igihe cy'imana igihe cy'imana iyo kigeze imanira gutabara uwo muntu twarasenganye turasengana kuva mu gitondo kugera nimugoroba twari kumwe nyine urumva iyo nakiriye abantu ntabwo aba ari umuntu umwe cyangwa ntabwo aba ari babiri nyine baba ari abantu uwo muntu twaramusengeye hamwe n'abandi banyamasengesho baba bari kuwufasha rwose pe ubu tuvugana yagenderaga ku mbago ebyiri yari yari ihinahinnye ubu tuvugana agenda n’amaguru abiri kandi abyina igisirimbo arabyina akavuga imana mbega ubu ni muzima ni mutaraga ikindi kintu cya kabiri navuga uwo muntu yari yaramugajwe n'ibintu bibiri mu buhamya bw'iwe yatubwiye ko yarozwe icyenda kabiri icyenda gatatu ariko muri jenoside sinzi ukuntu byagenze umugongo uraturika twanahuye ejo mu mukwa kane hari ahantu twari duhuriye tureye turi kwibuka turimo tunaganira arambwira ati wazadusengeye njyanza kugira amahirwe umuntu w'umubyeyi umwe aramuzana amushyira mu modoka aramuzana kuko uwo muntu yaranganirizaga ati ameze uku imeze uku yaranganiriraga yaramunyerekaga ahantu yicaye mu modoka aramuzana rero amugeze iwanjye turasenga ikintu cyigitangaza kindi cya kabiri uwo mubambi we mvuyeho nimuzane uko mbibabwiye ni n'igufa ry'umugongo uzabibona n'imbago imana nidufasha kuko n'umuntu mukuru nge sinjya nkunda wenda kuzana abantu b'imana kuri kamera ariko namuganirije akemera akaza yaza agakomeza n'abandi ikindi kintu cya kabiri hari umupapa umwe wenda wenda ndi buvuga amazina yiwe kubw'umutekano kuko gisa njya nkunda kuvuga ibintu washyira abantu b'imana ko hari hariya cyase nirirwe mvuga nkaho ndi kwamamaza wowe uwo mupapa ngena pasiparumu pasiparumu twazanye hano twagiye kumusengera uwo mupapa nawe ntibimukundira igihe wenda we kubw'umutekano twazahishe isura ariko agatanga ubuhamya yego twiraduhamagaye yatubonye kuri kiriya kigani aratubwira ati ngo tuvugana maze amezi nubwo baratubwiye niba ari atatu hagati ya tatu n'atandatu tindi mu mihango umugabo ajya mu mihango mu mihango nk'iy'abadamu ari umugabo ni umugabo pe byo nkubwira ntabwo ava umugabo ava uko n'ukuri ndi kukubwira none ikintu ntabwo kuva byari byo kibazo ubundi ngo yari yicaye mu nzu ngo yinjire ariko ngo hari umuntu bari bagiranye akabazo noneho ngo akinjira mu nzu haragenda iyo mudamu aramugaburira wiwe ariko ngo amajije kumugaburira ngo yumve amaguru atangiye kumurya aratitira ajya kuryama noneho ngo agiye kuryama yumva ashatse kujya kwihagarika agiye kujya kwihagarika ngo akajya yumva ngo kine kumugende ugiye kwihagarika ukumva wenda ugiye kwihagarikira no mu nzira ngo yumva yatangiye gutonyanga atonyanga ngo ajya hanze arihagarika agaruka mu nzu kuryama agarutse mu nzu kuryama aravuga atariki ni ibintu biri kumbaho n'ibiki nkatungaho itoroshi aramurika asanga nta amaraso ari kuvunabwo ahise ahirukira kwa muganga ahubwo ngo we yayumvisha ko ari ibintu bamuroze yafashe sime arayambara noneho mu kuyambara ahandi amaraso yagiye atonyanga mu gitondo ngo agezeho agiye kubyuka akureho asanga n'inyo ni nk'ikiro cy'inyo cyari kiriho noneho nahandi yagiye atamaraso aho yagendaga ayata yayataga mu minota nk'itatu wayitaga hakamba inyo ntabwo waraduhamagara turagenda basa n'iyo wamamagaye ngira ngo ni ibintu wenda bitari byo ngira ngo ni abantu bagiye kutubeshya twari ahageze turatangara ariko ubu turashima twari ahavuye tumaze gusenga imana iratubwira ngo iramukije ubu turashima imana yarakize noneho wumva ikintu kibi kirimo kuva babayeho babyaye umwana umwe ngo haza ikintu kirababwira ngo uyu mwana amubyaye ngo na wundi mwana muzongera kubyara ngo uyu mwana kandi turamutwaye ngo byaje mu nda ye bivugira mu nda y'uwo mubyeyi uwo mubyeyi ku nda yiwe iyo uri gusenga aba yumva ari ibintu by'ibyembe bimukatwe gusa twahava uyu mubyeyi tunamusengeye ariko twamuhaye iri andevu tuzamusengera wari kugira ngo hatagira umuntu wenda azavuga ati ''tika atarakira ko twamubonye ko atarakira'' oya igihe twamuhaye icyo kumusengeraho bitewe n'umurimo twari dufite ntabwo kiragera rero ibyo ni’ n'ink'ibintu bibiri nabonye ngeye kuri nge mbona bineye ubwoba kandi n'umunyamasengesho kandi mbona mbo ni ibitangaza ku buzima bw'abo ngabo ariko hari ikintu kiba gitangaje abantu rero bafata ibintu ngo by'abarozi bagafasha gufata satane nk'akantu kari kari rogerorogero kandi ntabwo satani cyangwa abadayi ibirukanwa na to ka satani karekarekarekare ntabwo ibyo bintu rwose ahubwo bakurwaho nta kindi kibakuraho ngo usibye gukwiriza ubusa no gusenga rero tumenye ibyo bintu kandi tubyubahe ariko abantu benshi cyane muri iyi minsi abantu benshi ngo harabahamagaraga nabo nabahuzaga nabo ibi bintu patrick ni cyo kintu kibagora cyane muri ibi bintu bwatsi byo kwiyemeza kuvuga ati nk'uko uwo waritse akazi nta kandi ugiyeho nawe nk'uko ni umurimo wenda udasanzwe ni’byo iyo moto barakwinjirizaga ibyo bitanu ku munsi cyangwa baraguhaga n'ibyo cumi twavuga ati ye na na buyi amafaranga ni ikinzu uyu munsi kwishyura inzu bikaba ari igitangazimana niba ikoze cyangwa se n'ibindi kandi ukaba ko uri umu pa nangwa uri umu papa uri umusore ejo witegura kubamo umupapa ukagira urugo ukagira famiye ibi bintu ubundi bihuza gutya ntihari ibyo mvuwa bikaba n'abantu baba bahamagara umunsi ku wundi rimwe na rimwe n'abantu wenda baba bacunaguza n'abadayimoni bitero byabo baba badahwema kugaba ijambo rimwe navuga pasike rimwe ryonyine burya umurwaza niwe umenya umurwaje wiwe uko arwaye kandi umurwayi niwe ukubwira uko yiyumva rero hari igihe umuntu aguhamagara cyangwa se akubwira ngo urugero nk'uko mvuye aha umuntu ashobora kumuhamagara akambwira ati patrick ati se musengera he ati se insengera ese urugero nimwe ukamenya ko mukoresha eseko ko murasenga umuntu agakira eseko ko muragira gutyo mbega uwo muntu akabanza akomera nkaho ari inasi cyangwa ariko kunebwe bwe mucangahe mwebwe mugira gutyo ngewe ikintu ngo uca ni kimwe tukikugezeho ndibugusengerere ahubwo ni ngwino tega imodoka uze uze mu rugo ngo usengere cyangwa se ngwira awo utuye nze nkusengerere kabiri pasi urabyumve mu bantu hari umuntu ushobora kumbona sinakubwiye ngo ufite hari amatungo nge afite ayo matungo menshi ifite hari igihe umuntu ugurye andebwe cyangwa se tusenga igitangazo cyangwa se dusengana akambwe atiharya kuza guca Imana cyangwa se ndashaka ko nawe ubwawe nagukoreraho umugisha uwo mugisha niwe uba wabipanze turi kugendana akabikora ku bw'ubushake bwe ariko aba bantu ushobora kukubwira ngo ngaguciye igitambo ngaguciye amafaranga nubwo esikoro ni n'ubutubuzi njyewe ushobora no kuza gusenga iwanjye uwo munsi ntihagire ikintu imana igukorera n'ejo wagaruka ntihagire ikintu ntihagire n'ikintu igukorera n'ejo bundi ntihagire n'ikigukorera ariko umunsi wagera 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 uwo munsi wageze imana ikagukorera ikintu gitangaje rwose cyane rwose rero abantu kandi mbere na mbere babanze bakire muri bo bunyine ibitangaza hanyuma kiriso azabakorera ibitangaza ikindi kintu nababwira abantu benshi pasiyo abantu ni abanebwe mu gusenga abantu ni abanebwe abantu ni abanebwe icyo kintu tujya tukivuga ntuzahumune ibihumbi magana atatu ngo umwohereje kugusengera ngo ubyare cyangwa se ngo umwohereje ngo kugira ngo ngo uyu nusengere hari ahantu mu gihe cyahise nagiye twapanze amasengesho y'iminsi ine tuyasinga tutarya si ibyo tugiye kuyasoza mwaniurababaza ati ngende ndicaye mu cyumba nkagira ngo abantu turi kumwe turi gusengana kumbi bo uko bigiraga kuryama baryaga kandi twagiriye gahunda y'uko twese tujye kugira gute gusenga rero abantu nimba bazi ko ari abanebwe nyine nabwo ntibihangane pe nabwo bajye bihangana imana ishobora kugufasha ariko namwe mugire umutahe mushyiraho mwiba banebwe mwiba inyanda mu gusenga rwose bongere ibihe byo gusenga uko muzirama rye twasomye hari ahantu rivuga ngo kandi umagurutsa umwe imbaraga yego mpamya ntishimwe cyane amenangire ngwino twavuga byinshi ariko abantu bifuza cyangwa se bashaka kuba bavugana na patrick ngirengogu mu biganiro bitandukanye ushobora kuba waramubonye ariko ngirengogu cyaba igihe cyiza cyo nawe cyo kuhavuga terekanange ye muhamagare tuganire ntabwo ibintu byose by'isi byose bizagira amaboko ya patirike ntabwo ari umwe ntabwo ari ntabwo ari kirisi ntabwo n'ikirisi ariko byibuze kubageza amahirwe yo kumwumva aka kanya ibyo ari byo byose aricyo imana iba yemereye ko umwumva no kubabasha kumva afatiye nimero yiwe umuhamagare umubwire ntabwo ntibigombera amashuri ntibigombera ubwiza ntibigombera ubuhanga ntibigombera amafaranga ntibigombera ibiki ahubwo icyo biba gusa ni ukwemera Yesu sukeresiti umwami n'umukiza wawe ukamwakira ukamwakira amara kumwakira ubundi ukareba ko ibintu byose bitabangwa ubufindo pasiparitikari kaduhe nimero yawe ya telefone maze ubundi gahunda zindi zo zigende neza nimero yawe ya telefone ibarizwa kuri watsapu ni zeru karindwi umunani kane icyenda karindwi icyenda gatatu karindwi icyenda zeru karindwi umunani kane icyenda karindwi icyenda gatatu karindwi icyenda iyindi ariko itabarizwa kuri watsapu ariko nayo nzayandaza nzashyiraho vuba ni zeru karindwi icyenda kane kabiri umunani icyenda ah sorisori zeru karindwi icyenda kane kabiri gatatu ebyiri umunani icyenda gatanu izo nimero nizo zo ku bari mu rwanda nakira abantu ku wa kane ku kane ku kane guhera saa tatu kugera saa kumi cyangwa se saa kumi n'imwe ahagana he aba bahita ku cya kane uciye nyabugogo ni hafi na nyabugogo ariko uca aho bita kuri yanza ku cya kane uri kuri yanza ukabaza umuntu uwo ari we wese ngo ku cya kane ni he ahita hakuyobora aho abadive babatirizaga yego yego urakoze cyane ngire ngo biroroshye cyane ni mujyi wa kigali aho waba uva hose aho uturuka hose aha byari byose ni ahabakureye haba harimana cyane ko mu gihe nk’iki ngiki tugomba guhaguruka tugashakisha imana imbaraga zacu zose reka patrick mbere yuko dusoza nk'akanya nk'aka ngaka usengera abantu badukurikiye harushaho kwizera muri iryo sengesho agakira no kwizera muri iryo sengesho agakizwa no kwizera muri iryo sengesho ibitangaza bikaremeka nturebe ubugufi bwabyo cyangwa se iki wizereremo kandi nawe uzamure isenge dusengane maze byose biraza kwemera mu izina ryawe reka nongera aka kantu umuntu ugiye gukurikira iri sengeko kuri kamera hari abantu bajya bambaza ati se usenga utuje kuri kamera kuri kamera ngewe ntago mba ndi kwamamaza ahubwo mba ndimo mba ndi kuvuga ibyo kirisito yamayi gusenga kwangiye biberaho rero abantu bose bari gukurikirane iri sengeko mukizera umwami Imana abagenderere amenyo turagushimye mana ugira neza bugacya bukira ugira neza uri umukozi w'umuhanga twari imbere yawe twari turimo duhitisha ubutumwa cyangwa se tuvuga mwami ibyo wadutumye n'ibyo waduhaye reka umuntu wese uri burebe iki kiganiro agafashwa na cyo uri burebe iki kiganiro akizera ibiri muri cyo mu izina rya yesu uri bwizere ijambo akizera imirimo n'ibitangaza uri bwizere kubabarirwa akababarirwa uri bwizere ko akiza indwara agakira ari bwizere ko afa abonye urubyaro akabyara ari bwizere ko imana yo mu ijuru itanze ubwenge ukabubaha reka buri umwe wese mu izina ryesu kirisita nazareti imana nzima umutabare kandi umugirire neza aka kanya nari imbere yawe wite kamwe nyagora ku ngoma kandi wite kamwamiyesu kirisita na imana nzima twari imbere yawe tuvuga ibyawe ntacyo twagabanyije ndetse nicyo twongereyeho wite mu izina Yesu kirisita buri wese uri buze kumva iki kiganiro umugisha kandi ubuntu n'ubudahangarwa bwawe ndetse n'urukundo rwawe rumubeho kandi imbaraga z'umwijima zimube kure mu izina ryesu kiriso niho tubigusabye twize ni mu izina rya esu amenemane umugisha mwese abare badukurikiye turabakunda kandi mwene baride patike impande umugisha nawe umwese mwaririmo uri kumwe natwe kandi musengeshe umwuka iteka kirisitu mu mugire urufatire urwanyo ibindi byose muzabihabwa turabakunda cyane i imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe